data nyiringabo nta wundi musa nta wundi usa nawe urahambaye kandi uri gitangaza ibyaremwe byose byature ko uri umwami kandi uri hejuru ya byose data indimi zose zo mwisi amahanga yose abakomeye abasore ndetse inkumi abana bato abasaza bature ko uri umwami kandi ukomeye uri data wa twese mwiza kandi ni wowe umenya byose bidukwiriye umenya ibidufitiye umumaro ukabiduhera ubuntu gukura umunyembabazi uri umunyebambe ndetse data nta wundi twakugereranya nawe kuko ni wowe wenyine ukwiriye icyubahiro mu isi yose nta wundi twavuga ibi kuko nta wundi wakora nk'ibyo ukora ndetse nta wakora nk'ibyo utekereza kudukorera umunsi ku munsi data wamena amaraso ukadupfira ku musaraba ukitanga bikomeye kugira ngo tubashe gukira tubeho turonke ubugingo byose wabikoze ku bw'urukundo kamere yawe nziza y'urukundo n'imbabazi nibyo muri iki gitondo tuvuga twirata hari benshi batabishobojwe ndetse hari benshi bavuye no mu mubiri bataramenya ubuntu bataragirirwa izimpuhwe ariko twebweho turi bazima impamvu tuvuga nuko tufite umwuka muzima tugahumeka bigakunda iyo mpamvu iki gitondo twibutse iyo neza yawe twese abafite imitima yishimye tukakuzamurira icyubahiro tugavuga tuti wagize neza kuko uri umubyeyi wacu njye ubwanjye n'abanjye ntitwari kwikiza ntitwari kwicungura ariko waraducunguye utwereka urukundo utwereka imbabazi zawe utwereka impuhwe zawe uyu munsi turiho turi bazima kandi imitima yacu inezerewe mwisi twahuye n'ibitugora byinshi mwisi twahuye n'ibitubabaza byinshi ariko imbabazi zawe n'urukundo rwawe tuvuga uyu munsi nibyo turata kuko umunsi ku munsi watubeshejeho umunsi ku munsi uradutunga ndetse umunsi ku munsi twibona mu rukundo rwawe umunsi ku wundi tubaho suko hari byinshi bitaduhize ndetse byashaka guhita n'ubuzima ndetse n'ubugingo ubwo umwanzi azerera mu isi akeneye umwuka n'umubiri kugira ngo aturimbure ndetse n'ingabo ze ariko urwana intambara nyinshi twe ubwacu izo tuzi n'izo tutazi hanyuma zose ukazitsinda nta ntambara n'imwe wigeze urwana ngo uyitsindwe imitima yacu izirikana iyo neza kandi turabibona nubwo bukeye turabibona nubwo bwije turabibona nubwo amanywa ava ariko ni byinshi dusimbuka ni byinshi uturenza ariko umwanzi yadushakaga twanyuze mu bihe bigoye by'amakuba y'akaga tunyura mu bihe bigoye byagiye birushya imiryango imwe n'imwe aho benshi baburaraga batariye benshi bashonje aho benshi baryamaga ku bisasiro byabo ndetse uruhu rukavaho kubera ko bamaze igihe kinini barwaye ibyo twabibonye kenshi mu miryango ndetse yari ibuze amahoro ariko ukabaremera amahoro ibi byose rero twabibonye kuko urukundo rwawe ari rwo rwari ruhari imbabazi zawe kandi ni kamere yawe nyemerera umuntu wese yuzura umutima wo gushima n'utazi gushima umwigishe gushima kuko tubonye umutima wawe imbabazi data
tukumva nta kindi twagwa usimbye kugushima. Ni koko imitima yacu ikwiriye kuramya, ni koko imitima yacu ikwiye kuzamura ishimwe, kandi koko dukwiriye kuvuga tuti data wagize neza kuko uri umwami kandi uhambaye. Njye ubwanjye ndahamya neza ko ibyo wakoze ku buzima bwanjye wabikorera n'undi ubikeneye. Ndahamya ko aho wankuye habi hari n'undi wahava. Data twamenye neza ko nta hatuvuna ngo hatugore utabasha kuhakora. Niyo mpamvu nkweretse benshi bari mu kaga, bari mu gahinda, bari mu marira, bari mu mubabaro. Data ngo ubareba n'amaso y'imbabazi, kandi benshi aba muri aba ntibaramenya n'ubuntu bwawe, ntibaramenya n'imbabazi, ntibaramenya ko wamennye amaraso ukabapfira. Data aho bari hirya no hino babujijwe amahoro n'ibyaha byabatwariye umwanya, ubuzima bwabo baburunduriye mu bibi. Data no kuri bagirira ibambe nk'iryo watugiriye. Imbabazi zawe zibaramburira ukuboko nabo babashe gukira, ndetse ubugingo bwabo bube buzima, bave mu byaha bahindukire bamenye ukuri, bakwiringire bakwizere, ndetse data bakwerekezaho umutima wabo wose. Ubugingo bwabo tubuvanye ku maboko y'umwanzi, ndetse tubakuye mu bushobozi bw'umwanzi, kuko waduhaye ubutware ndetse n'ubushobozi. Reka dusaba umunyago ukomeye kugira ngo abanabo bave mu byaha bakizwe, ubugingo bwabo burokoke, ubugingo bwabo bukurwe mu byaha, ndetse baba abana babaragwa nabo bazaraganwa ubugingo natwe. Kuko uwakwemeye amaze kukumenya, akakwizera, akaguhamiriza, yakwatuye umwana w'ubugingo. Hanyuma mwuyu uyu nguyu nawe abangaba nabo bakeneye kwakira izo mbabazi, bakeneye kwakira ubugingo kugira ngo babeho maze mu buzima bwa buri munsi. Urwaye wamukiza, kuko agakiza gakiza ubugingo ndetse kagakiza n'umubiri. Hanyuma ubabaye umureba n'amaso y'imbabazi, ubuze ibyiringiro muremere ibyiringiro. Data ubuze umuvuganira umuvuganire. Benshi ni imfubyi, abandi ni abapfakazi, ariko ibyo nabyo ntacyo bitubwiye, kuko tuzi neza ko uri se w'imfubyi zose, kandi ibi wabivuze n'akanwa kawe, ko uri se w'imfubyi zose. Kandi ntabwo ijambo wivugiye ryavaho inyuguti n'imwe, kuko ari wowe wabivuze. Reka koko ugaragare nka papa mu rugo, imfubyi zitongera kwitwa imfubyi kuko se ahari. Mugabo w'abapfakazi ntago wabura kivugira na kirengera, kandi uhari, ndetse aribyo watuye n'akanwa kawe. Reka ubuze ibyiringiro mu muryango, ubuze umunezero mu muryango w'umuremere, abashe kwishimira mu muryango arimo. Abana ubahe guhuza n'ababyeyi, abagabo ubahe guhuza n'abagore babo bashakanye bakundanye. Ntabwo byari impanuka, naho byaba byarabaye impanuka, ariko ntiwishimira ko uwo muryango usenyuka, kuko ari we watangije umuryango. Niyo mpamvu umwanzi awanga.
tanga amahoro mu muryango kandi data abagutegerejeho ubutabazi bose no kuri watabare turi mwisi uduhe byiringiro uduhe kwizera kandi umuntu wese yibuke ko wakoze igitangaza gikomeye ukemera kumena maraso kajya ku musaraba igorigota nta nikindi utakora kandi waremeye gusuzugurwa n'abantu waremye data buri wese muri we aturi mu isezerano rivuga ko hari umunsi tuzimuka tukava mu isi tukajya gutura aho waduteguriye aho ngaho reka buri wese agire inzara n'inyota byo kuzabayo reka buri wese agire icyifuzo cyo kuzabayo maze abisabe muri we yumve ko aruhutse kandi yumve ko afite gutuza kuko yibutse ko hari igihugu cyiza kimutegereje kandi azaturamo afite umunezero aho amaso azabona ibyo atabonye kandi aho amatwi ye azumva ibyo atumvishe aho atazongera kumva uburibwe bw'umubiri afite aho atazongera kumva kubabara mu isi aho atazongera kuribwa n'inzara aho atazongera kurara bundeje ku muhanda yabuze aharyama aho atazongera kuvuga ngo naraye nigunze mbuze ibyiringiro mbuze amahoro igihe cyacu turimo igihe kigoye ndetse igihe cyakaga kuri benshi indwara z'ibyorezo zibaye nyinshi ndetse intambara hirya no hino ku isi zibaye nyinshi ndetse abantu batakaje ibyiringiro aho isi iri ku muvuduko kuri hejuru ariko nanone itorehewe n'ibiza reka ukuboko kwawe kwiza gukore kuri buri wese ahumuka amaso ahubwo noneho yitegereze aho azatura ko hatandukanye n'aho ari uyu munsi benshi be kwibeshya ubuzima barimo kandi hari impinduka yaho tuzatura uri mu gihe cy'umunezero data umurindire mu gihe cye kugira ngo ataza gusuzugura cyangwa se kwibagirwa ineza yawe hanyuma uri mu gahinda nawe umusange mu mubaro we ataza gusuzugura akaza kugaya ndetse akaza kwivovota akajya mu majune bikamutera gutuka izina ryera ryawe reka umutima wose wakire iri sezerano rikomeye ryo kuzabana nawe ubwo tuzaba tutakiri mu isi isi yuzuye umubabaro ndetse isi itakuzura amahoro amahoro asendereye kwa data aho ngaho turindiye kuzaba umunsi wagenwe urakoze data reka uyu munsi umuntu wese yakira ineza yawe ujya guhaha ronke ufite uburwayi yakire gukira ufite umahoro w'umutima yakira amahoro utanga asendereye atari nk'ay'abisi batanga ni ukuri ufite agahinda yumve amarira y'ibyishimo ariyo amanuka muri we kandi ni ukuri pe umuntu wese yuzura umwuka wo kukuramya ugushaka wese akubone kandi reka ineza yawe ice mu maso ya buri muntu muri iki gitondo uwo munsi udasanzwe ku buzima bwacu icyubahiro kibi cyawe nyiringabo kuko gikwiriye abari mu nzu y'imbohe bakira ibyiringiro byo kubaho ndetse benshi muri bo bibuke icyabateye kuba hano maze bace bugufi bongere kugira umutima ureba ku Mana maze ibyiringiro bimanuke mu mitima yabo bakira ubuzima bwo kubaho aho icyorezo gikomeje kugira imbaraga nyinshi n'ubukana wowe wenyine niwe washobora gufata izi mbaraga z'umwijima kuko zikomeje gutwara benshi ndetse zikomeje kwangiza byinshi bidatera benshi kunezerwa igihugu cyacu by'umwihariko utwagurira imbago
uduhere umugisha mu gihugu utwagure mu buryo bwose kandi data uduteze intambwe kugira ngo umuntu wese mu gihugu cy'u Rwanda yumve umutima we urangamiye kuri wowe kandi yumva ari wowe ushoye byose ntihagire numwe utwarwa n'agahe gato ko kumwibagiza ineza yawe ngo ahindukize amaso agutere umugongo ahubwo umuntu wese amaso ye ahindukire ayahanga kuri wowe kugira ngo mu gihe cyose arimo data kimutere gusabana nawe dufite benshi muri iki gihugu banezerewe mu gahe kabo ariko ni gato dufite abantu benshi bababaye mu gihugu ariko n'agahe gato dufite abantu benshi bashonje ariko n'agahe gato reka umuntu wese mu gahe gato kamuri imbere kugira ngo agire ibindi asingira amaso ye ayahange kuri wowe data utanga umunezero usesuye udange umudendezo usesuye ku muntu wese ndetse umuntu wese n'umuryango we ugendererwe na uhereye ku mukuru w'igihugu cy'u Rwanda ari wamutoranije kugira ngo mu gihe nk'iki ayobora abantu bangana gutya we ntiyabishobora ashobozwa nawe wamuhanze kugira ngo mu gihe nk'iki abashe kuyobora abantu kandi atabari ibintu byoroshye ariko kuva akira urusoro mu nda ya mama wari ubizi ko ari we uzaba ayoboye abantu nk'aba igihe nk'iki reka ukomeze kumwagura umugwiriza umunezero mwinshi ndetse mu muryango we cyane kuko umunezero mwinshi nanone kandi tuwusanga mu muryango ndetse uwo munezero ukamanuka ukagera kuri bose ukagera mu nzego zose ukagera kuri rubanda kandi data uwo munezero ukadutera kumva buri wese aguwe neza icyubahiro kibi cyawe kuko ari wowe nyine ugikwiriye mu isi no mu ijuru kandi buri wese akabimenya data twese uri mu ijuru izina rye ryubahwe ingoma yawe yogire hose icyo ushaka gikorwe mu isi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridukwiriye uriduhe uyu munsi n'abacu utubabarire ibiducumuro ibyo ducumura umunsi ku munsi kuko natwe dukwiye kubabara bitugirira no kuri no duterane mu bidushuka n'ibitwosha ahubwo dukize umubi kuko icyubahiro n'ubutwe no gukomera ari ibyawe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu tubyambaje twizeye amen.